Inkuru y'urukundo. Inkuru y'urukundo rwa Wilson na Angelica ni urukundo rubabaje ariko nanone ku rundi ruhande rurashimishije. Ikindi icyo Imana yagennye ntawagihindura habe na gato. Dutangirire inkuru yacu muri salo, tuba tubona umuhungu ndetse n'umukobwa bicaranye bari kuganira, ubona ko bafite ibiganiro, ubona ko ni ibiganiro bishimishije. Uwo mukobwa aba yitwa Angelica, umuhungu yitwa Wilson. Hello beautiful people, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Ikintu cya mbere mbanza kubibutsa, don't forget to subscribe, share and comment. Ni ukuri mugende mukirike kuri kariya kantu kakazogera n'akandi kantu k'umutuku, kandi mujye mu ntama ibitekerezo. Ubwo ngubwo Wilson aba ari kuganira na Angelica, amubwira ati sheri, ngiye kugenda ku rugamba, ntago mbizi ko nzagaruka amahoro, ariko icyo nkwijeje ni uko ntazigera nguca inyuma, kandi nindamuka mvuye ku rugamba amahoro, niweho umuntu wa mbere nzaza nje kureba, kandi ni nawe muntu wa mbere nzabanza guhobera, kuko ndagukunda cyane. Angelica yarababaye cyane, yaramubwiye ati sheri, wivuga yuko ugiye kujya mu rugamba kandi utazarusoza amahoro. Weho gerageza wizere, ibintu byose ubishyire mu kwizera kandi wiragize Imana, buri kimwe cyose kizagenda neza. Nanjye ntabwo nzasigara nicaye, nzajya ngusengera uko mbashije, uko mbishobojwe kose, nkomeze ngusengere, kandi izera ntashidikanya yuko tuzongera tukabonana tukishima. Wilson yarahagurutse, ahagurutsa Angelica, aramuhobera cyane, aramubwira ati ndagukunda kandi ngukunda ubuzima bwanjye bwose. Wilson yari umusirikare, yari agiye kujya mu rugamba, ubona ko afite ubwoba. Ahantu bari bagiye kujya, mbanza yari azi ko nta mutekano na muke uriyo. Bahise bajya mu cyumba, Angelica afata amavalize, yamupakiriye buri kimwe cyose azakenera mu rugendo, arangije amushyiriramo na Bible, arambwira ati nujya ubona akanya, niyo kaba amasegonda 5, ujye ufata Bibiliya urebemo ahugwa, usome akajambo kamwe basi kazajya kagufasha. Yaramuhobeye. Muri ako kanya yumva hari imodoka ije, barakomanga, abona n'abasirikare bagenzi be, barambwira ati Wilson, iminota yagiye, twe tuje kugufata. Angelica yanze kumurekura, arabasaba ati basi mumbabarire, mugumane iminota itarenze n'10. Baramwemereye, barambwira ati nta kibazo, nimukore ibyo mushaka byose, nimusoza muze. Ubwo Angelica yahise afata Wilson, aramuhobera cyane, aramukisinga. Tubona binjiye mu cyumba, hashize iminota nka 15 basohotse, ubona yuko bambaye amasume, bagiye muri douche, baritunganya. Angelica yatunganyije Wilson, aramwambika, amuterera inkweto silage, arangije yanyuzaho akaroso neza, ubona ko iri kwaka bien. Aramuherekeza amugeza ku modoka. Angelica yatangiye kurira, gusa bahise bamubwira ati ntacyo bitwaye, waza tukakugeza aho agiye kugendera, n'ubundi nta kibazo, turongera tukugarure. Ubwo baramujyanye na Angelica ahita akinga inzu, baragenda. Bamugejeje ku kibuga cy'indege, aramusezera, arambwira ati uzirinde, nawe uzirinde. Yaramusomye, arangije aramupepera, aramubwira ati bayo uzasigara amahoro, n'undi aramubwira ati urugamba uzaruveho amahoro. Byari ibihe bibabaje, byari ibihe ubona ko biremereye Angelica cyane, ariko byari biremereye kurushaho cyane ni Wilson. Wilson yari azi urugamba agiyemo, kandi yari azi ko ahantu bagiye nta mutekano na muke uhari. Uko byagenda kose yumvaga yuko atagomba kugaruka amahoro. Angelica yaratashye,
ndetse tutatubona Wilson mu ndege, abandi bagenda bari kunywa bavuga ati ahantu tugiye mwana ntago tuzi ko tuzagaruka amahoro, reka twinywere tunarye n'ubundi ewe ntago tuzi ko tuzagaruka pe, uwasize adasezeye umusheri we neza ubwo sinzi nyine. Ubwo bagiye bishima, Wilson yagiye yari yicaye ku idirishya, yazamuye akantu kameze nk'akadirishya kazanamo urumuri areba hanze, yumva yakata nk'iryo dirishya agasohokamo akagwa kuko yumvaga yuko atazagaruka, ari gutekereza kuri Angelique cyane bikomeye. Ndabibabwiza mu kuri ni ubwa mbere nari mbonye umuntu w'umugabo amarira ashoka mu maso. Kera najyaga numva bavuga yuko ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, numvaga ko nta mugabo ushobora kurira ngo amarira atembe, ariko narebye Wilson ari kurira numva mugiriye impuhwe, nanjye numva agahinda karanyishe. Bakomeje urugendo, baragiye bagera muri icyo gihugu bari bagiyemo. Byari ibintu bibabaje ndabibabwira, bakiri no mu kirere bakiri kumanuka babonaga ahantu bari gusatira ni amasasu gusa nta kintu kizima gihari. Cyakoze babagejeje aho bagomba kubaparika, hari imodoka zari zije kubatwara zicungiwe umutekano kandi ubona ko bari safe uko byagenda kose. Angelique nawe yasubiye mu rugo aragenda apakinga utuntu twe, aricara aratekereza, arangije ahamagara umushuti we witwaga Icyeza, arambwira ati please waza kundeba, arambwira ati nta kibazo. Nibwo yaje kumureba arambwira ati ndumva mbabaye, ndumva ntishimye, n'ubundi ngiye kuba nsubiye mu rugo, ntabwo nigeze nshakana na Wilson, kamwe nsubiye mu rugo basi igihe azagarukira tuzongera duhure, kuko yasize ampromisinze ibintu, yasize ampaye amasezerano akomeye cyane, nanjye ngomba kujya mu rugo kugira ngo ntazagira ibinshuka, nkagenda nkakomeza nkabaho kandi nkanashaka uko nkora akazagaruka ameze neza. Icyeza yaramurebye aramubwira ati ibyo uvuga ni ukuri, ariko ntabwo ukwiye kugenda ubabaye kuno, wenda wakihangana hano ukahamara nk'ukwezi uri gushakisha n'akazi, yewe rimwe na rimwe nanjye najya nza nkakuraza cyangwa se ukabwira n'abandi, ariko ukabanza ukishyira kuri gahunda ukabona kujya mu rugo. Nta mpamvu y'uko umusheri wawe agiye direkite uhita ujya mu rugo, byagaragara nk'aho ari we wari ugutunze, weho utari ushoboye kwitunga. Ibyo ngibyo bikaba byatuma ababyeyi bawe bagusuzugura, bakavuga ko n'igihe yagusize cyangwa se atagihari utazabona uburyo ubaho. Ibi Icyeza yamubwiraga byari byo, ariko nanone nawe ibyo yavugaga yari ari mu kuri. Yarihanganye aguma aho ngaho ashaka akazi, kubw'Imana yabonye akazi ahantu akajya akora agataha. Hashize nk'ukwezi yaravuze atagiye gutaha, ari kumva atagikeneye kwibana. Nibwo haje umushuti magara wa Wilson yitwaga Jackson, yaje gusura Angelique, aramuhobera, arangije aramubwira ati umeze neza, ati yego, aramubwira ati sha uzi ko umugabo wanjye se yagiye ku rugamba, aramubwira ati oh wa musheri wawe Wilson, yego yagiye ku rugamba, ahita amubwira ati oh nari mbizi, ahubwo nari nkuzaniye andi makuru. Arangije aramubaza ati ayo makuru ni ayahe, nkunizere ko aterekeranye n'ay'umugabo wanjye, ndakwinginze. Mu by'ukuri Angelique nawe yahise atekereza ibintu bibi, kuko umugabo we yagiye abimubwira yuko ahantu agiye nta mahoro, atazigera agaruka amahoro. Yaramubwiye ati umugabo wawe yaguye ku rugamba, kandi mbere y'uko agira ikibazo yanditse letre arayohereza, aba ari njye ayohereza, yayihaye umushuti we. Arambwira ati nzakwiteho bihagije, sinzigere ntuma wumva uri wenyine cyangwa se ubabaye. Angelique yararize bihagije, yararize yumva arihebye, yumva ntakibashije kwikontorora. Nibwo Jackson yamufataga akanamwihanganisha, akamubwira ati komera,
Uwo munsi Icyeza yari kuza kumusura, yaje kumusura asanga Jackson amufashe mu buryo butari bwiza, arangije arambwira ati Jackson ni kubera iki ufashe Angelica uko nguko, nta soni, uzi ko afite umusheri benda kuzarushinga? Arangije arambwira ati uwo musheri we ntabwo agihari, yagiriye ku rugamba none ntabwo byagenze neza. Icyeza aramuseka cyane arambwira ati niyo bitaba byagenze neza nta burenganzira na buto ufite byo kwita ufatirana umuntu muri ubwo buryo ngo utangire umwiyegereze mu buryo bumeze uko nguko, nta soni. Jackson yumvishe asebye nk'umuntu w'umuhungu cyangwa se nk'umuntu w'umugabo, yumva ko arasebye ibintu ari gukora ntabwo ari byo, ntabwo ari ibintu biri sawa. Yegera hirya, Icyeza ahita afata Angelica arambwira ati hangane. Ubwo ngubwo hashize nk'icyumweru Angelica ari kubana na Icyeza, Icyeza anamwihanganisha. Ubwo ngubwo tugaruke ku rugamba, aho Wilson aba yaragiye mu rugamba. Tubona urugamba ruri kuba, abantu benshi bari kugenda barasana bihisha hirya no hino, bagenda bafata abantu babajyana ahantu mu nkambi, bagenda bakabaha inyigisho zimwe na zimwe, bafata ibyihebe bakabifunga, ari ibintu ubona ko biteye ubwoba. Mu by'ukuri tubona ko Wilson aba akiri muzima na cyane, ahubwo sinzi impamvu Jackson aba yaravuze yuko yaguye ku rugamba. Umunsi umwe bafashe umunsi wo kuruhuka, Wilson arangije aragenda areba muri valise yazanye, arebamo ya Bible, arangije aratangira arafungura, yafunguye agwa ku gapapuro umusheri we yari yamwandikiye. Yasanzemo amagambo meza, amagambo yuje urukundo, amagambo amwihanganisha kandi anamukomeza. Arangije yasoza amubwira ati ndagukunda cyane kandi ndateganya kugutegereza igihe cyose. Ibyo bintu byahaye courage Wilson, yaragiye arakora cyane kugira ngo barebe ko basoza. Bari basigaje hafi nk'umwaka n'igice kugira ngo bave ku rugamba. Wilson yandikaga amaletire akayohereza yoherereje umugore we kugira ngo amubwire ko ari muzima, ariko ntitwamenyaga aho amaletire arigitira. Dusubiye inyuma gatoya, tubona ahantu Jackson yagiye bafatiraga amaletire. Umuntu watangaga ayo maletire yari umushuti we byatari, yari yaramubwiye ati iletire ya Wilson izagiza ujye uhita ubanza uyingezeho mbere y'uko ibindi byose biba. Uri kumva yamuhaye akantu, uruswa, arambwira ati nta kibazo rwose, ni ibintu byoroshye, nta kibazo pe. Ubwo ngubwo akazajya amuha ayo mabaruwa n'iki ntagere ku mugore we. Ubwo uri kumva hari hashize ukwezi agiye. Rimwe nibwo Icyeza yaje kugenda, Franco aza kureba, Jackson aza kureba uwo musheri wa Wilson. Yaje kumureba asanga atishimye, ari aho ngaho yiyicariye muri salo, ari kureba filime, ari kubona ko nta byishimo na mba pe. Nibwo Jackson yaje aramwegera, aramuhobera. Uri kumva umuntu wabuze umusheri we yakundaga, akabona noneho umuntu nawe noneho w'umugabo uza akamwegera akamuhobera, ubona ko amufitiye urukundo, yatangiriye kumugirira santima, yumva nawe yamuhobera nk'uko yahobera umugabo we cyangwa se umusheri we bari benda kubana. Ubwo ngubwo nibwo bahoberanye birangira bakisinganye. Ibyakurikiyeho nimubimbaze. Twabonye binjira mu cyumba, nta kindi, babikomeje babigira akamenyero kujya bahura buri munsi, baragenda babaho ngaho, bigera aho bemeranya kubana, ariko bemerana kubana batarakora mariage. Angelica yaramubwiye ati kugira ngo njye nkorane nawe mariage, reka ntegereze bazabanze bazane umubiri w'umusheri wanjye, njye ngende mushyingure, menye yuko
musabye n'imbabazi kandi mubwiye yuko ngiye kubana n'inshuti ye ntigeze njya ahandi. Yarabimwemereye kuko Jackson yumvaga ko abantu bose bagiye hariya ku rugamba bose bazapfa. Hashize ukwezi n'igice, ubwo hari hashize ukwezi n'ibindi byumweru nka 2, Angelica yatangiye kwiyumva nabi, yumva atangiye kugira utuntu tw'udusereri agenda ahindukamo ukuntu. Nibwo yaje kubwira Jackson ati twajya kwa muganga. Bagiye kwa muganga baramupima, avuga uburyo yiyumva, bamupima indwara zose basanga nta kibazo afite, bapimye ko atwite basanga aratwite. Yarishimye ariko nanone ntabwo yishimye cyane, yumvaga ko atwite inda ya Franco kandi ntabwo aricyo kintu yifuzaga. Gusa yaratuje arabyakira. Ubwo ngubwo haje gucaho amezi 9 aza kubyara umwana. Yabyaye umwana mwiza cyane, umwana mwiza w'umukobwa. Bagiye kumwita izina, Angelica yabwiye Jackson, arambwira ati wampa uburenganzira bwo kwita umwana amazina basi 2. Arambwira ati nta kibazo. Bahita batwereka Angelica ari gutekereza. Kera kiganira n'umusheri we ari we Wilson, bajyaga batera story bakibukiranya amazina bazita umwana wabo. Wilson yajyaga amubwira yuko umwana we wa mbere naza ari umukobwa azamwita Gitego, kuko yumvaga abishaka, cyangwa se akamwita Kirabo, umuhungu akamwita Rwema. Naho Angelica yumvaga umukobwa we azamwita Delice, kuko yumvaga ariryo zina yumva ashaka. Ubwo ngubwo umwana yahise amwita Gitego Delice. Arangije aramubwira ati mbabara umwana situmuha izina ryawe ribanza, ahubwo tumwite Gitego Delice, nawe iryo ushaka uryongereho. Arambwira ati nta kibazo, umwana wacu wamwita Gitego Delice, ukongera akandi kazina ushaka. Okay, ndumva namwita Naila, ndumva twamwita Igitego Delice Naila. Ubwo bamwise uko nguko, ariko byaramushimishije kuko umwana niyo mazina yumvaga ashaka kumwita. Barakomeje barabana, bita ku mwana nk'ibintu bisanzwe. Rimwe nibwo Angelica yaje kujya ahantu bajya bafatira amabaruwa ku iposita, ahantu boherezaga amabaruwa y'abasirikare. Yahasanze undi muntu uri kuhakorera utandukanye na wa wundi ukorana na Jackson. Arambwira ati se nta lettre n'imwe yigeze igera hano y'umugabo wanjye? Arangije arambwira ati umugabo wawe yitwa nde? Yamubwiye amazina ye. Arangije aragenda areba muri systeme, abona ko buri kwezi yohereza iletre. Vuga ati what? Buri kwezi yohereza iletre? Nase ko bambwiye ngo yarapfuye. Oh, ntago mbizi kuko hari abasirikare 15 bapfuye, hagiye abasirikare 30, 15 barapfuye, hasigaye 15. Reka ndebe muri liste yabo baduhaye bapfuye, ndebe nimba arimo. Mu gihe akiri gukora checking areba niba umugabo we yaba atarapfuye, bahise bamuhamagara baramubwira ati umwana agize ikibazo. Yahise ahaguruka yihuta, aravuga ati nzagaruka, ahita ajya kureba umwana. Ubwo ngubwo ariko nanone yagiye abyibazaho cyane, ariko ntiyabitindaho, yarahangayikishijwe n'umwana we. Nibwo yageze mu rugo asanga umwana afite akantu k'ubushyuhe, arashyushye cyane, cyangwa se afite umuriro udasanzwe. Yahise amwihutanishiriza kwa muganga.
ubwo ngubwo mu gihe umwana ari kwa muganga bamaze kumukorera buri kimwe cyose asinziriye, kwa kundi umubyeyi aba yicaye ari kwitekerezaho, yahise atekereza uburyo ki umugabo we buri kwezi amwoherereza lettre akaba nta na lettre n'imwe yari yamugeraho. Byaramucanze. Ubwo yitaye ku mwana, arangije ahita asubira mu kazi, aragenda aba busy mu kuntu. Umwana amaze kugera amezi 7, 8, abantu bagiye ku rugamba bari bagiye kugaruka. Baragarutse na Wilson yari arimo, ariko mu by'ukuri Jackson yumvaga ko Wilson azapfira ku rugamba. Wilson akigera kuri airport yaravuze ati nkeneye kureba umugore wanjye, nicyo kintu cya mbere nifuza. Yarihuse, ageze mu rugo asanga hariyo abakozi 2 ndetse n'umwana. Wilson yaratunguwe cyane, aravuga ati yibaza kuri uwo mwana, nibwo yabajije umukozi, arambwira ati uno mwana ni uwande? Arambwira ati uwo mwana ni uwa Angelica. Haba se hano hasigaye haba undi mugabo? Yego, asigaye abana n'umugabo ariwe papa Gitego, ariwe witwa Jackson. What? Jackson? Okay. Yanga kwereka ibintu byinshi abakozi kugira batagira ikintu bakeka. Arangije aterura umwana aramwishimira, ubona ko bahuje urugwiro, bari gukururana. Muri make urabona Wilson arishimye kuba ari kureba uwo mwana, ndetse arangije n'umwana ukabona aramwishimiye. Nibwo umutantine yagiye kubona Angelica aramuhamagaye, arambwira ati umwana ntabwo yigeze arira, nta kibazo yagize. Arambwira ati oya, ahubwo hari umugabo waje mu rugo w'umusirikare, niwe bari kumwe, nabonye bishimanye, ntago ararira n'umunota n'umwe, kandi ntiyigeze anaryama, bari gukina guhera sangahe. Umugabo w'umusirikare? Angelica yaratunguwe cyane, yahise afata agakabu arihuta cyane ngo ataha agenda arebe uwo muntu uvuga ngo waje mu rugo iwe akaba afite umwana we. Mu gihe ari kwihuta na Jackson yari ari gutaha yihuta, ariko we yari ari gutaha mu buryo bwo kugira ngo yitahire, nta zindi mpamvu. Bahuriye bose ku gipangu, barinjira, barambwira ati bambwiye ko hano dufite umushyitsi. Oh, okay, nta kibazo, wagenda ukamwitaho. Ubwo ngubwo barinjiye bose, bakinjira mu nzu, Jackson yinjiye yubitse umutwe, ari kuvuga ati sheri, njye ndumva naniwe ngiye kuryama. Ubwo uwo mushyitsi bavuze ugiye kuza se sinzi, uze kumwitaho, nimbyuka nta kibazo ndaza mbasuhuze. Ubwo Angelica we yinjiye ari kuraranguza muri saro areba, abona ni Wilson. Yavugije induru, aravuga ati ntabwo bishoboka. Yarirukanse agiye guhobera Wilson. Wilson yanze kumuhobera, arangije aramubwira ati ko twumvikanye ko ntawe uzahemukira undi, kuki wampemukiye? Jackson yarahagaze, aravuga ati ndi kumva filime cyangwa? Ahindukiye abona ni Wilson, agwa mu kantu. Angelica yahindukiranye n'umujinya mwinshi, aragenda n'umujinya mwinshi ahita amukubita urushyi, arambwira ati kuki Jackson wambeshye, kuki wankoreye ibintu nk'ibi ngibi? Wilson abona yuko umugore we yabeshywe, arangije araza aregera Jackson, arambwira ati Jackson, wari inshuti yanjye magara, wari inshuti yanjye mbwira buri kimwe cyose, wari inshuti yanjye nshobora kuba nakubwira n'ibyabereye indani mu nzu, ariko urifata ukantwara umugore koko ubizi yuko naramukundaga? Arangije arahindukira areba umugore we, nako umusheri we, ntabwo bari bagashakanye. Arambwira ati se nta na rimwe wigeze ubona lettre yanjye nakoherereje? Arambwira ati nta na rimwe nigeze nyibona. Arangije areba Jackson,
akeka yuko ashobora kuba ari we wabihagarikishije ntajya abona ayo maletire. Arangije aramubwira ati sheri njye naragukundaga, ntago nzi uko byagenze ariko ndumva nkeneye kukumva, ngwino twicare hariya nkumve. Jackson yabanje kugira isoni avuga ati njye ntago naza kwicara aho ngaho ngiye kwigendera. Wilson umujinya warazamutse aramubwira ati utatuma nkora ikosa, ndavuze ngo icare hariya. Yarahicaye. Angelica aravuga ati mbere yuko ngira ikintu nkubwira mbabarira mpamagara Icyeza nawe aba ahari. Yahamagaye Icyeza yari intwari, yari intore kabisa. Yahise anyarukaza yihuta, akibona Wilson yaramuhobeye cyane, aravuga ati Imana ishimwe, Imana ishimwe, nimba hari ikintu cya mbere cyari cyarambabaje ni ukubona aba bantu babiri ngo bari kubana. Ubwo ngubwo Angelica yahise avuga ati reka mvuge ubwo Icyeza yaje. Icyeza niwe wambaye hafi muri ibi bihe byose, azakubwira buri kimwe cyose nanyuzemo. Nibwo yavuze buri kimwe cyose, amubwira uburyo ki yaje akamureba, akamubwira ati warapfuye wagiye ku rugamba. Ibintu byose hashize nk'ibyumweru 2 duhuye numvishije ntwite. Arangije aramubwira ati baraganiriye ibintu byose. Wilson yakundaga umugore we cyane, aravuga ati ndi gukumva 100%. Arangije aramubaza ese umwana afite igihe kingana uti, arabimubwira. Arangije aramubwira ati se yavutse ryari, ntabwo arabimubwira. Abaza igihe yahuriye nawe n'igihe yabyariye, yumva hari hashize amezi 9. Aravuga ati muze tujye kwa muganga ndabinginze. Bahise bajya kwa muganga, bajya gukoresha DNA test yo kugira barebe umwana se, kuko Wilson yari ari gukeka ko umwana ari uwe. Yabaze igihe yahuriye n'umugore we na kumusheri we, abara n'igihe umwana yavukiye, abona ashobora kuba ari papa we. Yanatekereza uburyo bishimanye kuva kare, yumva ntago ari kubikurura. Nibwo baje kubaha igisubizo, batanze amafaranga menshi kugira ngo igisubizo kirare kibonetse. Basangwa se w'umwana ni Wilson, ntago ari uwa Jackson. Angelica yarapfukamye ashima Imana, aravuga ati Imana ndagushimiye, nimba hari ikintu cya mbere cyari cyarambabaje ni ukumva ko uyu mwana ari uwa Jackson. Numvaga ntabishaka, numvaga ntashaka kumubyarira, ariko nanone sinashakaga gukora icyaha cyo kuvuga ati umwana ndamwanze cyangwa ndamutereranye kubw'impamvu runaka. Yarishimye. Wilson yahise ahobera Angelica. Icyeza arishima cyane, barishimye bikomeye cyane. Jackson yakozwe n'isoni, yumva biramurenze. Nibwo yahise amubwira ati dutaheweho ndakwibikiye ndagushaka. Yahise amutahana amufungirana mu cyumba. Arangije ahita ajya ku cyicaro cyabo gikuru, abaza ahantu yajyaga yohereza amaletire. Ahasanga wa muntu wakoranaga na Jackson, arambwira ati amaletire yanjye yose nohereje ari hehe. Arambwira ati nutambwiza ukuri ndahita ngufungisha. Yahise amubwira ibintu byose uko byagenze, yaje yamuteze akarikodi, ibyo avuga byose bikajyamo. Nibwo yahise afata aragenda azana Jackson, afata n'uwo nguwo. Arangije bose aragenda arabatanga, barabafunga. Hashize icyumweru nibwo bahise bongerera ipeti Wilson, ndetse banamuha n'ikiruhuko cy'imyaka 3 cyo kwita kuri famiye ye no kumuha kondoleyanse ku bintu bamukoreye bitari byiza. Ubwo ngubwo yahise ashyingiranwa n'umugore we ari we Angelica, n'umwana wabo yari amaze gukuramo gakeya. Uwabambariye yari Icyeza, ndetse ubuzima bwabo bukomeza kuba bwiza kurushaho. Don't forget to subscribe, share, comment and like. Love you.